Hakuna wazalendo hapa. Na wazalendo dushaka hano. Wazalendo bajehi. Baje ku rugamba. Baje ku rugamba za Kanyabayonga. Muranyumva neza? Wazalendo, wazalendo muje Kanyabayonga. Nura bu kugumya hakandi umuzalendo. Zaburi bandi umugizi wa nabi igisambo kigamije gutesha umutwe abantu. Hano mangina abantu bashobora kujya bihisha bakaza kwiba amafaranga. Kandi bakaza bitwaje imbunda bari kuvuga ngo nabazalendo. N'umukuru wabo mu mumenye ni kindenga niba ari na kindenga cyandenga. Ibyo bintu mubyiteho bari abantu mwumva biyita ngo nabazalendo. Mbahaye agahe gato. Bayo bamanutse he Kanyabayonga. Ntabwo kagace shaka kukabona n'umuzalendo numwe. Ndabizi ko mubakunda igihumbi kujana n'abana banyu. Ndetse ni namwe mukomeza kuboshya. Niba ari abagabo niba mpanuka bajye kurwana n'abanyarwanda hariya hepfo. Ariko bave hano. Hano ndamutesha mutwe dushaka. Niba ari niyo IDF tuzirwanda nayo twebwe. Bo nibagende bimenye bari kumwe n'abasirikare bacu Kanyabayonga. Niba ari abagabo. Bagende barwane niki? Bagende barwane na Muvendo turwane n'abanyarwanda hari Kanyabayonga. Muranyumva neza? Ndabizi ko mutari gukoma amashyi kubera ko mwebwe muri gushishikariza ubugo ry'ihano. Guhera none. Uzagaragara mu bufatanye cyaha na wazalendo. Nzamufata nzamufunga. Muranyumva neza? Mubyange mubyemere mubyumve murorere niba mushaka amahoro mukimbo nabanyohereje aha munyirinde reke ndabazi benshi bagiye banyura hadi bagiye se baragiye namwe mumufungura matwi okay ndabizi nimushake mumugire gute nange ngende kigera nzagenda ariko igihe ngiri hano mubyemere cyangwa mubyange uwitwa umuzalendo hano tuzamucikikisha umufatanye cyaha nawe agende tuzagufata tugufunge muranyumva neza niba ushaka gutanga umusanzu wawe mu mahoro mutanga amahoro mureke gutesha umutwe abagore ku busa abagore batagangaye abana ntibajya ku ishuri abana barirwa biruka bahunga ababyeyi bataye umutwe kubera ubufatanye cyaha bwanyu mwebwe kumara wazalendo harayani makuru ufite ariko ngomba kurangira nari nzenza afite akazi ko kubaneka eh harya ni ushinzwe ubutaso eh kuko nari ni bareba nabi bazafata rucuru bagereza nyanzare bazagereza Kanyabayonga bahigarurira uzashaka gu challenging mu Ventura azayi challenging politically muri politique ntabwo nibo kugira inama bayi challenging ariko mu gwego gwa gisirikare biragoye guhangana na mu Ventura ariko mu gwego gwa politique ziranye shyamba ntabwo zihambaye cyane nahangana rwose cisekeda zahindura umuvuno rero akoresha abanyapolitike akoresha iki niki kuko urabona mu Ventura abantu bavuga yuko rwose pe guhuza imbaraga kwa mu bya politike birimo amatati birimo amatati amatati ameza te ntabwo ubona ko abanyapolitike twari dusanga tuzi bitabirira urugamba ntabwo ari benshi kandi amazina tuba tuyaza abyabi nijeho muri kazaramba bavuga ngo bampamagaye nagenda yes ntabwo tubonamo baruniga ntitubonamo ba general inkunda iriya projet iriya general inkunda arafunze iriya umufungiye M23 izatekereza kuri cya politique gikube karindwe ishoze rimwe hari kibazo yibona n'ubu none se hari amakongere ujye ubone ikoresha ejo bundi bakoresheje barokisa bakada 800 babandi banyongera bari kuri rwa rugendo urumva iyo ni intambwe nziza sibyo ariko ku rwego mpuzamahanga bafite ikibazo cyo kudahuza Marsha i Kigali mu Rwanda hari kubera imyitozo ihuriweho icyo bita ushirikiano imara no myitozo w'ingabo irabera mu gihugu by'akarere no ndiruba bizabera yo muri marine y'urwanda mu mazi okay ngirango iyi myitozo rero iyuga nako igihugu kibanye cya Bujumbura
n'igihugu kibanyi cyayo Kongo ntabwo bayitabiriye bibaye ubugira kabiri ku itariki ya 7 hari inama yari yatumijwe n'umukuru w'umuryango w'Afrika y'Iburasirazuba nyakubahwa Salva Kiir Mayardit mandi bavuga Machadi iyo nama yagombaga kubera kuba mu buhiko hifashijwe ikoranabuhanga cyitwa video conference cyangwa virtually ntabwo Kongo n'u Burundi n'umundi biteguye inama abo muri bwiza bonabonye batanga hypothèse baravuga ngo bashobora kuba bari mu nzira ryikura muri yase kugira ngo babone uko intambara yabo bayinoza bayinoza se gute ngo bagere ku kibariye n'abakene nta kintu naho bagarukiye indi n'abakene abantu barakene nkatwe twese nta kintu bari muri yase nibyo bibakiza none kuva muri yase se niba bafite amafaranga batarishyura imisanzu ibihugu bizongera bibateranyiriza bishyura imisanzu bareke kugira igitutu bareke kugira iki iki pressure y'ibyo inshingano batuzuza Uburundi bufite ibibazo bya petrole essence urumva isukari nta kintu bafite n'amafaranga bafite yase nubwo kugira umwenda w'umuryango atari gitangaza barireba bagasanga bayishyura amadolari barireba bagasanga ni ikibazo Kongo yo ifite amafaranga menshi yo gukoresha ahubwo uburyo ikibazo cyane uburyo yakoresha so mu yandi magambo mu buryo bwa respect mutuel yase ikeneye biriya bihugu ariko biriya bihugu bikeneye temps kurusha urumva so abarundi kuvuga ngo bavuye muri yase babihomberamo bagatakaza byinshi urumva cyane ko uburyo bwo kuva mu muryango ufite ibyo ugomba kurwishyura nkuko Brexit yatwaye amafaranga menshi cyane abongereza uziko buriya bari bagiye kubasiga mu kibazo ubwongereza bwishyura kuya kugeza ku rwego buvamo bujya kuvamo bibuteye ikibazo navuga ko naziriya mpunzi zibora zibagwaho ngo abandi bahise bafungura ariho babashumiriza mazi yose niho bayarekuye none Kongo for instance dore kuri Kongo urihenura ku muryango ugufitiye impunzi Kenya ifite impunzi zawe ntuze Rwanda rugufitiye impunzi Uganda igufitiye impunzi ako gahenge konyine ufite urumva reka mvuge ngo ko kudagushumuriza nizo mpunzi nuko zisanga iwabo muri East Africa uramutse wibeshye ukavamo urumva abantu bagatangira kubona ko ari umuzigo aho kubona ko ari uburyo buri sosiyale bwo kuba umwe agufashije ikibazo nawe ejo kazamuhereza ikindi bakabakuzanira bakabakuzanira ariko uziko musetsa abarundi kuba bari muri yase urumva bahahira simbo n'ikindi cyane abarundi bazahahiramo kitari Dar es Salaam na Mombasa kuba bari muri yase baba bafite inyoro ibiborohereza muri business kubera kuba muri iyo EAC urumva byorohereza Burundi ntabwo byorohereza Rwanda cyangwa se iki igihugu cyacyo cyose no kuva muri baba babihimarira bazagenda niba bumva bashaka kugenda urumva kuko ntabwo babitinyuka ntabwo babikora umenye yuko kugira ngo ibihugu bijye mu muryango nk'uyu nguyu ufite isoko ringana gutya na amahirwe kuri ibyo ntabwo ari compassion kandi ushobora kuba uri Tshisekedi bashimiraga ko washyize abakongomani muri EAC urumva ubu mukongomani ahari muri Nairobi arubashwe kubera ko ari muri yasa yajya mu gadegisho akajya kogosha kubaho umunyarwanda yajya uzakubaho urumva none hari n'amaviza bakuriho ubu bari ku idembe rwose yuganira n'abakongomani baba nko mu Rwanda none ugiye gufata abaturage basubize kuri pressure bari baravuyeho for instance uramutse uvuyemo nureba nabi impamvu nk'izo ngizo nubwo wenda ntazigira principal zishobora kuba abakurwanya bashobora kuzongera mu mirongo yatumaga bakurwanya kandi bakakubona umwanya bakanagukuraho byose birashoboka muri Afrika se yari kidashoboka iyo uri umu president iyo uri umuyobozi w'igihugu winda gukora ku ngingo zishyira mu kaga abaturage ubu tuvuga umuturage w'umukongomani uri muri yasa yiwiturije ukora ibitaramo Kigali ukora ibitaramo i Dar es Salaam wajya kumukora hati nduwo muri yasa urumva ongeye kumuzanamo kuba umwe étranger ahantu yaramaze kuba muri community ibyo byonyine n'imivumo yabyo yavamo hashobora no guhagukamo izindi mitwe y'inyeshya meza kukurwanya kubera icyo kintu ugiye gukora so rero ntabwo navuga ko yasi dakeneye biriya bihugu ariko ibikeneye mirongo itatu ku ijana byo bikeneye 70 ku ijana turasitime ko wabigira kose Eastern Congo ifite icyogogo urumva icyo ni ya sphere ya East urafata uburasirazuba bwose bushopinga kuri Indian Ocean urumva tunyanza abahindi abarundi nta kindi cyambo bakoresha rwose igihe kubeshya bahahiraho ntabwo bashobora guhahira kuri Atlantic Ocean ntibikunda none barikura muri yase bigende guta ni mahitamo afite nayo ko nira mupaka w'u Rwanda bafunze bazateka imitwe yo kuwufungura bitagishobotse
ndibwira ko hani inama zo guteka imitwe y'ikintu bawufungura buriya barazitangiye komite tekinike zibishinzwe ziba zibirimo tuzahera he kandi mu buryo bw'icyubahiro tugombwa kuko ibihugu biriwa urumva buriya batangiye kubitekerezaho n'ese bazakomeza bibeshwaho gute nta sukari bafite nta essence bafite ubundi iyo umushoferi wo muri Tanzania yazanye imodoka mu Rwanda ahitananywa akigendera nabo bigeze kugira iyo manka nubwo itagaragaye cyane cyane rwose ariko bazaga kunywerera mu Rwanda bakigurukira bakigurukira none no kuvuga ngo iyo amafateye witabaza umuturanyi none abarundi bari mu kibazo bari batari bariteze none se bazakukivamo kukivamo Burundi nokujya ubwo babiyahuye ibihugu birakeneranye ari Rwanda rukeneye ibihugu bikeneye Rwanda bikeneye East Africa kwihendura kuri East Africa rero ko batagenda subundi ndabujije kugenda usinye iteka ajya gufunga umupaka asinye iteka ajya kuva muri yase bagasigara bamwishyuza dividende zabo n'iki cyangwa ibyo bagomba ntabwo yabisinya ko batavamo se hari n'umudepite wa Congo Justin Bitakwira wasabye ko Congo yafunga umupaka izawufunge turebe ko yasabye da yazibeshye yamenye umurozo barogera ngaho nibafunge ngo maturebe n'umunsi n'umwe kubagwa bifunguye ntabwo ari impu ariko hari umutipe wigeze uvuga ko ari muweza Congo ntabwo yaba itani Congo itabaho imipaka ya Rusizi na Goma ifunze ntabwo bishoboka ariko sinumva ariko ngo ntabwo yarangiye neza nigeze kubona hari Twitter account nta gukurikira yitwa niba ari ngoso credit Congo ivuga ko ngo uwo mugabo byarangiye yishwe none se marisha aho kugira ngo bamwice iyo afungiye imipaka iyo bare yarize icyo yavuze ibihugu byakenerana rero ariko rero icyo icya petrol icyo waruvuze ndabona uwitwa ngo ni president w'inteko ishinga amategeko y'abadepite umutwe w'abadepite yitwa Geras Daniel yavuze ko abadepite bajya bagurisha essence mu Rwanda no kubesha nyine ni book emissary yabuze cyo bayigusha mu Rwanda sinyuze iyo babuze nyine mu Rwanda nibo bari kwitwara iyo babuze mu Rwanda iyo babuze abanyarwanda nibo bari kwitwara SOS media Burundi ravuga ko yanongereyeho ko ibyo byakozwe n'abadepite n'abacuruzi bari bagamije ko abarundi bayibura noneho bagatangira kwigaragambya none se urwanda rwagiye urwanda rwayikoze nka sabotage none se urwanda rwagiye Dar es Salaam ariko reka nkubiza hari ibintu bajye bashinja urwanda ko bose urwanda ni urwanda rwa kuri Marseille urwanda kubagurwa kuri Jupiter ubu urwanda rwaragiye rujya kubigega by'abarundi biri Dar es Salaam bura bivida ubundi ibihugu bigira ibigega biba bifite ku byambo bikarangura bishyiramo bikagenda bikuramo sibyo none se ubu Rwanda rwayobeje essence y'Uburundi Burundi ntibwajya kurega ubu umudepite muzima uyobora inteko ashinzwe agiye kubeshya abaturage mu Rwanda rwikubiye essence y'Abarundi none mu Rwanda kuko ntabwo turumva aho rwatate essence ruyikura he duhahira he abandi badahari ariko na Congo nako na Uganda yifite na Tanzania yifite none se ko badashinja Tanzania ariho essence yo hari amakamyo se y'Uburundi yafungiwe mu Rwanda ku buryo bavuga bati hari amakamyo 2000 kandi wumva urwanda rujya kuyigura rugira ngo rubatere manka kandi igiciro cy'ubuzima kibakomerane abarundi bigaragambye kandi mipaka ifunze urwanda rujya kugura essence mana mwejo baciye muri Tanzania ntibagera mu Rwanda se bakajya none se essence ikaba ari essence isohoka mu Burundi ari mpamvu bigega byabo byashize ibyo ni ubucucu ubundi uwo mudepite nta bwenge afite ni primitive nta bwenge okay bwahese okay none se marisha u Burundi na Congo birebye ubona ibintu by'intambara babivuyemo cyangwa biriseriye ndagira ngo tukurikire ni traçabilité yacyagenda ikivuga ngo kuki bari kwiheza ibikorwa by'umuryango why yewe nkeka yuko EAC yagize initiative yo gukemura ikibazo muri Congo harimo n'amasezerano ya Movement wirwanira bita amasezerano ya Nairobi already urumva afite isano nibyo muri ya seko kandi ya sena cyane nakari yabigiraga mu ruhare ariko Congo ngiye mbibona ko n'abarundi bagiye kumara gukoza isono mu muryango wa ya seko kandi bawukomokamo ari uwabo bakagenda bakabona mission igiye muri Congo ishyizeho sisi fire amezi arindwi irakunze irawakinze basabye inyeshyamba gusubira inyuma zirabyemeye Congo ikanga iyo programu urumva bisa n'ibyayiteye isoni ibyo guhemukira bagenzi babo kandi babumvikanye urumva icyo gukora ibyo rero ubwabyo byo kwigira ingunge muri yase bibatera isoni n'ipfunwe rituma bigira ibyo bigira biriya ikindi cya kabiri bari abantu ari yase ari DRC ari Congo bari muri SADC ngiye mbona bashaka gukuriramo no Burundi urumva kugira ngo nago bajye kuri sphere Australia Afrika Australia byakunda nta gitangaza kirimo Afrika Australia ubwo ni SADC nyine abarundi nabo bakajya muri yantuza ibihugu birwanira abanyamuryango byose birashoboka
So urumva rero icyo ni cyakabiri icya gatatu kandi byigeze no guhwihiswa cyagiye mu rupfu rwa Hagob wa Namibia. Okay. So icyo ni ikindi cya gatatu nasozerezaho nuko abarundi nako iyo ufite igihugu gifite ibibazo nka kuriya mu Burundi essence yabuze petrol yabuze n'ikintu nk'ibyo ngibyo mu byo uzasobanurira abaturage uzavuga ko ufitemo n'abaturanyi badahwitse sibyo kandi buriya Jonathan Rubanda ruzabyumva abaturage ntibahwitse badutwara essence bagira gute kuko wabuze ikintu kiri technique uri gusobanurira abaturage kamadovize agenda agira gute aba make yakuburana kuko gucunga ifaranga nabyo ni ibintu bigoye buriya icyo ni icya gatatu ikindi nasozerezaho kuri iyi ngingo ibyo by'abarundi rimo kuvuga no kugira gute simbona impamvu China yahurumbira yagira umururumba wa Congo USA ikawugira France ikawugira ibihugu bikomeye no bubirye bikayugira ini European igahurumbira Congo noneho ngo Burundi busigare bwigize Burundi bwabonye amahirwe ngo kubwo kwinjira ngo busigare bwigize nkarambo mu bisheke ngo nago busigare udafite uwo mururumba abarundi se n'abantu bwo kuki babona Congo ari kirari kabwo bagasigara inyuma erega buri waganiza abarundi mu gikari urumva bakakugiza ukuri bakubwira bati bavandimwe guhahira muri yase isigaye itari twebwe n'abarundi turabyumva pe biri very relevant ifite n'akamaro sibyo ariko ikijisho cyabihehe kirimo kundeba kiri muri Congo iyo bakubwiye rubaya bakakubwira kiriya kirombe kiri kwa makanika ngubu ingabo z'urundi ngo zirimo kugisatira cyazahabo ngidasanzwe zahabo iremere ba makanika ngafite agace karimo zahabo nyinshi cyane uriya muri twirwaneho nacyo bakimereye nabi barimo gushaka kucyataka ariko bazicanirayo Congo ubu kiri ifite bwahuje Ubuyapani bugahuza G7 bugahuza isi yose Abarusiya bakamanuka ntabwo ugize amahirwe uri ndayishimiye ugatera siyasa Tshisekedi mukumvikana ntabwo nawe wabura kuvuga utumi no manda y'imyaka itanu nanjye nzaba amaze gucukuraho none se Abarundi bo n'abana buriya bashobora kubicira isi bakabataka ntacyo dupfa rega ntacyo dupfa abavandi ariko hari ahantu hararika twe twagezeyo amahoro ntitwagezeyo mu bundi buryo dushinjwa n'abakongomani twagezeyo mu buryo muri bien akaya urumva bashobora guha ikaze nire utajya muri Congo Congo yaha ikaze wese yagenda mujye muva ku Barundi Congo ishobora kuva ku ahubwo ikibazo bavuye muri yasa hari ikintambara byaborohereza reka tuvuze ngo tuvuge ngo intambara iririyo kuva muri yasa aricyo byaborohereza bakava muri yasa bakongomani bombi nyine ko aricyo yabo n'u Burundi kuva muri yasa aricyo byabafasha ntago bava muri yasa ntago nasubiza ikibazo cy'umuntu nabidashoboka bava muri yasa gutese yasese bayivuye ubusereka ngo baze wowe wagenda ukikuraho urugingo ku bwenda utarwaye mu mutwe ukica ugutu ukica izuru ukica ubundi imitwe yabo warayipimye ukica ururimi ubundi imitwe yabo warayipimye icyo nemeza ni uko yase iyo bari kuri yase babari asambulaje ikintu kiri hamwe ariko kwidekupa ukivanaho injari ni wowe ujyana nayo kiba atari kwitabira inama rero kwitabira inama ni kimwe kuko inama zose ntabwo bifite amategeko wabigenga utitabira inama hanishwa iki inama yo zibaye zingahe bigenda gute ibintu nk'ibyo ngibyo igiti kimwe si ishyamba nibyo ugiye kitabira inama imwe n'imyitozo ibiri ibyo byabaye ikibazo se ndavuga ni ikibazo ubwacyo ariko si ikibazo cyakangaranya umuryango cyangwa cyakangaranya utayitabiriye buriya bafite ibyo bagusobanurira n'undi afite icyo yasobanura gutyo na gutyo sibyo hari no kuyisabota ntuyitabira ukohereza ukeza nka burugumisitiri wa komine runaka ngo najya kwitabira inama y'abaperezida yose ni sabotaje ariko ntabwo najya kuvuga ngo bavuye muri yasengo byagenda gute kuko hari igihe batari barimo kandi yasi yaririho ntabwo bari abihugu ari fondateri hari igihe bitari muri yasi kandi yasiriho okay kandi byajemo bibisabye ntabwo yasi yabisabye kujyamo nibyo byasabye kujya muri yasi biremererwa ese ubundi iyi ushirikiano imara iri gukora imyitozo mu Rwanda iba ari force ya yase ku buryo yo havuze ikibazo ari yitabara niyo yayindi twabonye ijya muri Congo cyangwa bakora ahandi Africa East Africa ifite East Africa standby force urumva ntekereza ko uzabaza afandira rwivangani wawe bisobanura kundusha ntekereza ko hari uburyo iyi myitozo y'ingabo zihuriweho ishobora kuba ari imyitozo ihuza amatsinda y'ingabo ari mu ngabo zisanzwe z'igihugu ariko ayo matsinda akaba yanakwifashishwa mu gihe bikeneye ko ingabo zijya hamwe kuko zibazaritoreje hamwe wowe wabonye ukuntu bakora parade bagakora parade imwe isa yego komandi yahujwe umutanzaniya umukinnyi ukabona barakugenda mu murongo umwe bakinira kuri bande y'u Rwanda urumva ntekereza ko abantu bashobora gukora muri aba bafite n'umugabo umwe birumva komanda bari umwe bagenda basimbura uhoraho
ntagahoraho bagenda agira manda bagenda basimburana. Okay. Urumva rero ko abajya muri shirikano imara bashobora kuba ari nabo bakwifashishwa iyo standby force ikeneye abasirikare kugira kuko bajya bitoreza hamwe. Ariko kubera ko ari rotation igende ba buri mwaka ubutabizabira mu kindi gihugu biri ntabira mu kindi gihugu kandi ntaga ari ingabo zimwe zora zigaruka. Na matsinda bapanzwe nubwo azaparticipamo azatendinga biri hano kwitoza ko ingabo zakorera hamwe ariko mwavamo gita musubira mu unity yanyu ariko wenda bazakenda bati muri Somalia havutse ikintu urumva bashobora guhera muri ya matsinda aherukayo bati mutwohereza abantu bitoreje hamwe bajye muri Somalia habaye ikibazo ariko sibo bahoraho umwaka utazatozwa abandi muri Congo ntavuka ikindi kibazo bongere batumeho abandi bigeze guparticipamo wenda recently abaheruka so byose bino ku bino nuko byubatse iriya ni imyitozo ingabo zikora ya routine igende ibera mu bihugu bitandukanye kandi buriya nubwo abantu badajya bagacira ibintu byabo muri Afrika iriya myitozo ni mu myitozo ikomeye muri Afrika kuko ni ibihugu bimwe bifite ni ibihugu ni ama community sur regional make yafite bene ubwoko bw'imyitozo wabonye muri West Africa ukuntu byabagoye kugira ngo bajye gukuraho ngo bari bakuyeho bazoom guteranya ingabo byarabagoye kugeza abana biretse burundu kugeza abana biretse burundu kuko ntazo bafite zitoreza ntazo bagira sebo nta stand nta stand by force bagira ntayo bagira ni ibintu bicara gusa bagaforoma bagacura bakagira gute ariko bagashushanya kugeza byanze ariko muri East Africa giye wavangotse wahita babona by the way abantu batabyibuka cyangwa uko bafite mwakuru bihugu baba general ntago ariyo mpamvu nahari ahubwo hari ane bo basa abaheze muri West Africa no bagwiriye abari bafite abo general no babyanze nibo bari guterwa noneho bakagira ibyo byose ni imikoranire mike nyine yabo yo kuderanjana n'iki byose bintu nk'ibyo ngibyo biragaragara yuko hari ikintu kitagenda neza hagati y'ingabo za Uganda n'ingabo za Congo nubwo bakorera hamwe kuko nk'iyo sikorotaje bakayipangiye hamwe bakavuga bati iyo amakamyo agenze ibirometero 10 bambe ibirometero 200 apakinga ahangaha bamwe bakareba ko amapine atatobotse akagira gute bagateka bakarya ingabo zigataze zihererekanye urumva buriya mu ntambara y'abacengeza 98 icyenda na kangahe mu Rwanda abantu batiri bato ntabwo babizi ntabwo traffic between Gisenyi and Kigali vaya Musanze yigeze ihagarara umunsi ku wundi yarakoze ariko ama brand yaherekezaga imodoka agahaguruka ishyorongi n'urugero nanakorera agashyorongi muri kiriya gihe ariya kuri station urumva akagenda akabageza kuri base n'urugero aba kuri base ibindi bifaro bikageza Musanze bihindukirana izindi imodoka nazo zije ibi Musanze bigerekeza ibyangabo bikagira gute gutyo ku buryo mpaye naho mwageraga bakababwira abakomanda bakabwira tumiye muretse hano habonetse menase bakamanza bakarwanaho n'abacengeze nk'isanga cyangwa iminota 50 babatsimbura bakaba bati mwongere mukomeze nuko operasiyo zakozwe urumva nuko operasiyo zakorwaga kandi impamvu nk'ibyo umuntu ababizanye mu kwibutsa abantu kuba hingero n'ubu ngubu bishobora gukorwa bigakunda gufata amakamyo mukaya amakonvo y'ibifaru n'ama pickup akaherekeza drone ubona ntikwa namagajyana naje drone retare z'intambara zikajya hejuru zihererekana zinareba amakuru yaho ibirometero 5 aho makamyo ari bugire ibyo ni ibintu byoroshye cyane kuri iki gihe kajugujugu nazo nk'eshanu zigashinzwe operasiyo mugashyira amafaranga amakamyo ntiyongere gutwika n'ikintu kigoye kuki batabikora iyo ni weakness yabo ntabwo nzi ibintu barimo ibyo birabareba kandi ntabwo ikintu nabikoraho turasoreza ku kitwa ko MONUSCO iri guha imyitozo idasanzwe abo mu nyeshyamba za umurambo barira y'ingabo za Congo ngo bari kubaha imyitozo yo kujya bagera aho bata aho bigoye kugera iyi myitozo hari kizafasha FARDC gukuraho MVT mu bice yafashe nk'icyemezo cy'isekedi yafashe ebana ni MVT yo kumera amagabo ikamenya ko ukugenda yagura urugamba yigira kure urumva ko nidacunga neza nyine bazayinjira aho yagiye isiga inyuma bakaba bashobora kwisanga FDLR yiyambitse gisivire yarongiye kwisiga amarangi aho bagiye basiga inyuma buriya MVT izirinde kwizera abaturage izirinde kwizera bari abaturage biriho bayibyinira kuko mu bayibyinira harimo abayirwanyaga ahubwo hari video nabonye z'abavuga ikinyarwanda bavuga ko bavuye muri MVT wumva bari kuvugisha uruhande rwa guverinoma ibyo ingabo za FARDC zabitaga bakabutire babo abo bafashe ibyo ntabwo nshaka kubyinjira bo birabareba baryo bababeshya ari propaganda bari kuvuga ikinyarwanda se ibyo ni ibintu bisanzwe abantu barwana ibyo bashobora kubikora bakabakuraho icyo nshaka aho bakura no bahaza icyo nshaka gushimangira nuko MVT ya makuru yose niba Jonathan yazi na Yira yazi
urumva ubwo rero kongere nzenza afite akazi ko kubaneka eh harya ni ushinzwe ubutaso eh kuko nari nibareba nabi bazafata rucuro bagereza nyanza re bazagereza akanyabayonga bahigarure sibyo ariko akabika zavuka inyuma y'abantu bagiye bafata niba dacunga neza kazaba abana kaga hari umuntu twaganiriye mu minsi ishize ubaza rucuro arambwira ngo igihe kimwe ngo yatembere ahantu mu gasantre niko nibagiye izina ryako noneho ngo umuturage umwe bundi baturage ni imfura cyane ngabona abasirikare kumwe babaganira bari ku mapatrouille ngaragenda abagira urwara bari mu venturo ngaravuga ati uriya muntu bari murimo kuganira murabaza ati ntabwo tubazi turi mu kazi ati ziko rero bakonera bo muri federali batuzengereje biyambitse gisiviliyani basubiye muri agitivite za gisivili urumva n'umuturage uwo ari umuturage siyasa mu venturo yafashe ati nimuganire kuri ibyo muganira byose kandi ikiganiro barimo cyari ikiganiro cy'urugwiro utagira ngo ni ikiganiro gisanzwe cyamwiriwe mwaramutse ati bariya nibo batuzengereje urumva nibo bagarutse mu masambu yabo barahinga baratunganirwa ese igihe mu venturo yarwaniye wa mugani imyaka ishize ari itatu ishize ari ine urumva twarababonye bamwe da abo bagiye boherezwa ubanza hari n'aboherejwe bagataha bamwe twabonaga yego urabona muri iki gihe cya mu venturo imyaka imaze irwana wowe kuri umunyamakuru ukurikiranwe n'ibindi wagiye ubona abantu babaye netarize militarere bagafatwa bagacyura hari ibyo biganiro barabyatendinze mutobona ahandi hose ndavuga abatashwe abacyuwe na Muventuro batacyuwe na Monisco buriya wasanga imibare yabo iri proportionnelle nuko FDL yanganaga n'abagiye bataha ntabwo ubona ko umubare mwinshi wa FDL ari ukiri ku rugamba kuri side ya Congo ariko hari bashaka kubakubita bakabegeza yabona ntabwo barenze FDL ni ideoloji urumva ubwo wakubita umusirikare utwaye intwaro urumva abana be n'umuryango n'iki byose kari abanyarwanda bituje byaje kugenda gute none se nataha aje gutera akabariro no kureba imitungo yahigeze muzabimenya se niba se bagifite duhishirane niba se bifitemo duhishirane yaho bahoze batuye ati ntimuzamuvuge ntimuzamuvuge nubwo yakuyemo imyenda nibwo yagize kwinigi nkuko urimo kubivuga bataza infiltratinga kandi bishobora kubatera ikibazo igihe bazamaze kugera kure bagasanga inyuma byarasakuje buriya gufata ahantu ni kimwe ariko no kuhagenzura ni ikindi gusa byagiye bivugwa yuko M23 irimo kongera abakada na polisi na local defense kandi hari akantu ntabura gusozerezaho mu mikino yose uzakinisha pompaje uzakora uziteza inyeshyamba uri FDL wiyambitse civile urimo wigira ibyo wigira byose inyeshyamba zakumiza bibi cyane uriya mubona inyeshyamba zishyiraho morale ziganiriza abaturage urumva ariko umuntu uri mu ifasi y'inyeshyamba wazizanaho imikino yo kuzisabota urumva inyeshyamba zagusabota bibi cyane ku buryo amateka yasibangana ku isi inyeshyamba ntizikina Jonathan uzakine n'imikino yindi ariko ntuzakine n'inyeshyamba utagira ngo niyo FDL iba yiyambitse ibikoti yarashyize urumunda muri purafu urumva utagira ngo mu mikino igomba gukina n'inyeshyamba za M23 ngo nuko wenda itabizibona amaso ku maso baba wumiza kuko muri inyeshyamba zishobora kukureka ukigirayo wigira kubera siyasa yazo ariko ntabwo ziba zakuretse ngo widegembye ngo ukore ibyo ushake mu fasi yazo zakugabaho ibitero bibi cyane ariko ukina n'inyeshyamba zijeze ibihugu bingana kuriya wowe ngo FDL wasigaye tongo wizerereza ngo uzazazanaho imikino zakugabaho ibitero bibi cyane inkuru iravuga ko ari ingabo z'umuryango w'abibumbye zo muri Guatemala na Bangladesh ziri kwa Monusco imyitozo kuri uyu wa gatatu tariki ya 12 Kamena yahitwa Bunia muri Ituri abasirikare 400 b'ingabo za Repubulika ya Demokarasi ya Congo aya mahugurwa akaba azamara ibyumweru bitatu akubiyemo tekinike yo kurwana hifashishijwe kajugujugu ikaba igamije gushimangira ubushobozi bw'imikorere y'ingabo za Congo mu bikorwa byo kurwanya imitwe yitwaje intwaro ikorera mu karere katoroshye kugerwamo ibi rero bikaba birimo gukorwa mu rwego rwo kwitegura ibikorwa bya gisirikare bihuriwemo na FARDC na MONUSCO bigamije kugarura amahoro arambye muri Ituri amaze imyaka isaga 20 ndabona barivugira muri Ituri gusa ariko n'uwareba ibice M23 igenzura kubera ko ingabo za Kinshasa kuhagera bijya bizigora ntawatekereza ngo byo ntibyazakoreshwa bishobora gukemura ikibazo yari ifite bari abantu bo muri government side iriya force irwana na M23 yo muri government yego bafite big challenge yo guhangana na M23 mu rwego rwa gisirikare ariko impamvu nkunda no kuvuga iri jambo
yende ashaka no kuzaryikuramo nako ntacyo rifasha hari cyane uzashaka gucallenging mu ventro azay challenging politically muri politique ntabwo nibo kugira inama bayi challenging ariko mu gwego kwa gisirikare biragoye guhangana na mu ventro ariko mu gwego kwa politique ziranye shyamba ntabwo zihambaye cyane nahangana rwose cyose kada zahindura umuvuno rero akoresha abanya politique akoresha iki niki kuko urabona mu ventro abantu bavuga yuko rwose pe guhuza imbaraga kwa mu bya politique birimo amatati birimo amatati amatati ameza ate ntabwo ubona ko abanya politique ba twa dusanga tuzi bitabirira urugamba ntabwo ari benshi kandi amazina tuba tuyaza abya bi nijo muri kazara bavuga ngo bampamagaye nagenda yes ntabwo tubonamo baruniga nitubona mu general inkunda iriya projet iriya general inkunda arafunze iriya umufungiye watugiragereza afungiye mu ruza 2012 ziheruka zivuga ko yafashwe yakatiwe nande nimuga kubagana urumva ni kuvuga ngo rero M23 nizakomeza gukinisha ibintu bya politique ikiyumva yuko ari abarashi bahatari urumva icya politique kizabazengereza kandi ndabikubwiye kuri zi kamera nibashaka bazagarukira ikintu cya politique barajya gushyira abantu ngo bahagarare muryango muri diaspora mpuzamahanga bagashyira insoresore mu nganya imyaka wewe wahagarara Jonathan Ndeba wahagarara umuryango mu rwego mpuzamahanga uzi ndese uzi ibikize amatiki mu rwego mpuzamahanga urayazi waba mu mobilisateri mwiza mu rubyiruko urumva abantu bakitabira sibyo ariko iyo ugeze ku guhangana mu rwego mpuzamahanga buriya haba hazamo matirite turimo kujyana experience y'ibyo wabonye n'ibyo wabonye abo mwicaranye nabikubwiye mu bushize wanyuze muri iyo miryango mpuzamahanga umenye ukuntu working ukuntu ikora umaze kuvuga n'ibitangazamakuru mpuzamahanga bingahe bikomeye urumva M23 yari ifite abantu bitwa Bazile Diatezwa turabazi na baprofesa nyirango bakomeye cyane irafite abitwa ba Luigi Erongi urumva bo muri M23 ya mbere bahoze no muri CNDP sibyo yego epenge yarinde epenge yarashinzwe M23 muri France yarapfuye muri COVID bariya koloneli Kazarama yavugaga bari musagara n'abandi bose b'abanyamategeko ugiye kuvuga ugiye abo barunigana kubwiraga ese kubera ikibangaruye bagiye barunigana bagenda sibyo yego so ugurumva no kuvuga ngo wabona ngo hahamagarwa abarasha sibyo ariko iteka n'iteka ahantu uzabona umusirikare yateye imbere ku rugamba sibyo uzamenye ko burya umunyapolitike yatera imbere bwikube gatatu igisirikare cyafata umusozi ariko umunyapolitiki yafata itanu igisirikare cyafata ahantu kikahasekiriza urumva ariko umunyapolitiki yafata imitima y'abaho bafasha hari abajama bazateza imbere politike bro nibadateza imbere politike bazatagangara kuko Tshisekedi afite ikibazo kimwe ntabwo arasuka ifaranga Tshisekedi aracyafite inzara hari yo mu magufa ntameze nka Kabila Kabila ntarasuka ifaranga agura za suko yagura za CHO ntabwo ararusuka muri human resources urumva ararusuka muri material resources aragura drone ariko ntaratangira kugura bano bagabo uburyo bwo kubagura kubagusha neza cyane rwose uzi ko Tshisekedi ashobora gushyiraho cabinet agasohora abaministri bamwe mwamwe abankubwira badafite aho bagana akabapanga abaministri akabapanga za ministeri akanabashyiramo azi ko batanahari akasigara ababwira ati kuki mutaza mu myanya yanyu mwapangiwe ni urugero nguhaye basa nka koloneli Nanga amuhaye nka minisiteri y'ubutegetsi uzi ibyamushegeza uzi yajya muri ambara adashoboye ingana gute uzi amahitamo ye urumva uzi ibyamuraza ijoro ingana gute kugira ngo atekereze erega urabyigaho yararabyigaho yewe ubanza ntabwo ari ubwa nyuma navuga ngo mbivuzeho nazabigarukaho twarebye na topic ariko ndakubwiza ukuri yewe urabizi nkora analize ku bintu mpuzamahanga ariko nibanda ku bya Congo yego M23 izatekereza ku kintu cya politike bwikube karindwi inshuro zirindwi hari ikibazo ibona n'ubu none se hari amakongere ujye ubona ikoresha ejo bundi bakoresheje barokesa bakada 800 ba bandi banyongera bari kuri rwa rugendo urumva iyo ni intambwe nziza sibyo ariko ku rwego mpuzamahanga bafite ikibazo cyo kudahuza
ntago wambwira ukuntu uri umukomanda ucyura abakomandazi ariko n'abakomandazi ntibagiye ari benshi urumva ngo ubu gifite abantu hanze utaki udashobora gukonvensinga none se reka nkubaze nkabahe abona kubwiye haruguru mu mazina ayo mazina yose wavuze ntabwo ari ahe nayo ntavuze menshi urumva icyo bivuze ko batari kumwe na bariya bari kumwe barwa bari kumwe bajyana bakarwana se ngumvuye ko bari kumwe batarwanira hamwe wenda barimo barakora ari interne nyine bari oya nta ibyo oya nta garuka rwa politiki ese umbabarira urumva ese abato baragenda ariko bakeneye kubona abakuru ko batagenda kandi no kwishyira hanze yuko ariko batarahamagarwa twajyaga tubashinja ubugwari none baravuga ati ntitwagenda tudahamagawe ni telefone ibura ni no kubatumaho kubura ni iki ibintu nk'ibyo ngibyo abarwanda fone muri DRC bafite ikibazo cyo kudahuza bakimenye bazakimenye byaba bivuze mu kwa 2012 byarabaye ibyabaye muri 2012 ndavuga kugusenyuka kwa M23 kwabaye nubundi nayo ari bya bindi oya ibyabaye muri 2012 ni amakimbirane ariko ibiriho ariko ibiriho ubu ngubu urumva no kudahamagarana eida ngumwe yange cyangwa yemere kuko buriya washije umuntu ko yanze ni aido personnel umwe yakwa umwe haraba habaho guhamagara bagatse abahamagarwa ntibagende icyo cyaba ari ikibazo nyine ariko hariho kudahamagarwa byitswe iki turi ku rugamba Jonathan singukeneye ubu najya gushinga igitangazamakuru abazi kufite ibikoresho n'iki sinkurokirite n'ibikoresho byawe nzi kubifite n'umuhanga ukavuga ko ndi umujama wawe ntacyo bikora uburi sefu noneho uburi sefu wowe urabizi neza ko nshoboye ariko ntabwo ndi kumwe nawe ntabwo uburi sefu anytime n'ubundi ntabwo uburi sefu ntabwo uburi sefu buriya Jonathan buri uzayibona mu bakinnyi urumva iyo umukinnyi yumva akazi gucenga agahora kuri bench nahamagarwa ntabwo uzi ko rimwe na rimwe yishakira ndetse yimajyamo ni umuhanga ni umumeyeribiter wavuye mu ikipe cyaguriwe ariko ntabwo akinishwa na coach ntabwo biteze ikibazo urumva ashobora kujoyininga indi timu ukajya muhurira ije kugushyiramo ibitego ariko se kucyo uje kukunyabika ibitego ubundi kucyo ngora kandi ibintu mva mvuga ubyumva funga iki kiganiro koko gihereza aho ngaho reka ninywera amazi bo Marshall reka tugushimire umukinnyi umwangamangaro arokwitwa n'ubonetse wese kandi azi gukina reka gushimire cyane ko waduhaye umwanya kugira ngo tuganire David Eugene Marshall reka tubashimire namwe mwadukurikiye muri iki kiganiro rero ibyo tuganira ko mu bitekereza n'uko mu byiyumvira cyangwa n'amakuru mufite mu bitwandikira muri box ya commentaire ishimo umuvandimwe w'umurundi hakurya ejo wari uri kumbwira twatirugaruka ku bantu bagiye bicwa n'indege mu kinyiranyindo cya politique ibitarasobanuka kugeza magingo ubu ambwira na wa mukoroneri ambwira umukoroneri w'i Bujumbura nawe waje kwicwa ariko ibye ndaza gukomeza gucukumbura muze kuma suruseze ndebe cyonze nuko hariwo nigeze numva ngo bashutse kagiye guhemba abakozi aragenda ariko yari gushaka nawe kwigimba intebe ya politique kajugujugu bayimanura mu kirere n'amafaranga bihiramo ngiye kuzakora cano yange iyisubiza ibyo mutambaza wakoze cyane Marsha zera ndege zirema akantu mugira ibihe byiza rero nange nari bavuga neza Jonathan nyagasana bamwenyurire